We can, and we will. We can, and we will. Hello beautiful people. Nizere ko mwese mumeze neza cyane as I wish you. Nizere ko mumeze neza cyane abantu bari KGL City, abantu bari cyane cyane NYA, abantu bari Giporoso, abantu bari Remera, abantu bari Kanombe, abantu bari muri Kigali hose muri rusange, no turenge n'imbibi z'u Rwanda cyangwa se turenge n'imbibi z'i Kigali. Murabizi ko iyi ni Black TV 250 tubakorera entertainment mudasanga ahandi. Uyu munsi noneho mbafitiye umujene my G mwebwe munkurikiye sha mva ko twigeze ngo iki ari ukuntu umuntu akora ibintu kubera ko abandi babikora, ariko hari n'ukuntu umuntu akora ibintu ari ibintu bimurimo, icyo bita passion. Ndi kugira ngo muri kubona umusore muri kubona kuri screen zanyu. Uwo musore abenshi muri entertainment bamaze kumumenya, abandi bantu bo hanze abafana batangiye kugeza bamumenya gake gake. Uwo nta wundi bamwita Fally P mwenyewe. Ni umusore abantu bagiye bitabira amakonseri y'icyumba cya rap, mwagiye mumubona cyane kubera ko ari no mu bahanzi bajyaga kuri stage bakaririmba, ukabona ko aba people cyangwa se abaje kureba igitaramo bishimye cyane cyangwa se batunguwe no kubona rap ya nyayo. Ari mu basore bakora rap iri moderne kandi iri na oldies ivanze, cyane cyane ko akunda gukora n'abaproducer babiri harimo Kina Beat ndetse na Trackslayer. Ariko noneho Fally P ni umusore kugeza kuri uyu munsi umaze kugira indirimbo nyinshi cyane, ariko kuri uyu munsi tugiye kuvuga kuri yo bita Game Changer. Game Changer ni indirimbo nziza cyane yakozwe n'umuproducer nimba ntibeshye ashobora kuba ari Kina Beat. Amashusho yo turabizi ko atunganywa n'uwo bita Sammy Switch. Ikindi kintu nakubwira ku musore bita Fally P, ni umusore ubona ko ibyo arimo arabizi. Ikindi ngewe mwita Papa Bigwi. Wabonye iyo cover ya Game Changer, iyo ndirimbo nshyashya afite. Ni umupapa nagakiri umujene, ari married, afite umwana umwe n'umugore. Ikindi nakubwira kuri Fally P, uyu mwaka iyo nganiriye nawe cyangwa se iyo mbonye umwanya wo kuba twagira ibiganiro tuvugana, binyumvisha ko uyu mwaka afite gahunda yo kuba yakora kugira ngo nawe agaragaze impano, kuko ibi bintu bya music cyangwa se icyo bita impano ni ikintu kiba kikurimo kandi ugomba kugera ahantu kikagera aho kikugeza. Uwo nguwo mubona bari kumwe aho yambaye imyenda y'icyatsi n'umweru ni umusore we bamwita Bigwi, akaba ari we mfura ye. Ikindi kintu nakubwira kuri Fally P, wowe ukeneye kujya wambara neza cyane imyenda utasanga ahandi hantu, kandi imyenda wambara ukayimarana igihe cyane. Fally P ni umusore wihangiye umurimo, nubwo ari umuraperi ariko akora n'akandi kazi, akorera kuri 40, ugeze ku cyapa cyo kuri 40 kuri arete y'imodoka zizamuka zivuye mu mujyi. Aho ngaho uhita ubona iduka rya Fally P rihita ryigaragaza rwose. Uwo nguwo niwo bita Bigwi. Ni ukuvuga ngo rero Fally P icyo twamwifuriza ni ugukomeza gukora cyane agatera imbere. Buriya iyo udacitse kime, iyo utagivinze up, ibintu bigeraho bigacamo, cyane cyane ko noneho we afite umwihariko we, nta wundi muntu wamwiteranya nawe. Kwa kundi wumva umuhanzi ngo arajya gusoundinga n'uyu ngo birajya kugera gutya, reka da Fally P he sound himself, nta wundi muntu bashobora kuba basoundinga kimwe. Indirimbo ye bayita Game Changer. Mujye kuri channel ya YouTube mukora subscribe, muyumve muyisangize n'abandi, n'izindi zose mugende muzitega amatwi mwumve message atambutsa. Hanyuma ibindi bintu byose uko gahunda zizajya zigenda 5 kuri 5 tuzagenda tuzibagezaho. Gusa Fally P afite indirimbo nziza cyane nyinshi, wowe nubasha kujya kuri channel ye urabasha kuba wagira nyinshi wakwiyumvira kandi utari usanzwe uzi. Gusa umuntu wageze mu cyumba cya rap, nk'iyo foto yo mu cyumba cya rap season 2, ibyo yakoze mwarabibonye.
nta kuwabitindaho, nta wagira gute. Faripi, he's the best upcoming rapper of this year. We can and we will. We can and we will.